Yesu nashimwe, Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro kubera ko ibarinze nanjye ikandinda. Abana b'Imana aho muri hose, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ndabashuje rero mugire igitondo cyiza. Imana yo mu ijuru ikomeze kubarinda, ibakomereze mu nzira nziza yo gushaka no gukunda Imana. Imana yo mu ijuru ibagirire neza. Hari ijambo riri muri Yesaya igice cya mbere, umurongo wa 16 turageza 20. Hari ijambo rivuga ngo abahugurira guhindukirira Uwiteka ngo bababarirwe. 16 bakavuga ngo nimwiyuhagire mwiboneze, mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu bive imbere yanjye, mureke gukora nabi, mwige gukora neza, mushake imanza zitabera, murenganure abarengana, mucire imfubyi urubanza, muburanire abapfakazi. Nimuze tujye inama, niko Uwiteka avuga. Naho ibyaha byanyu byatukura nk'umuhemba, birahinduka umweru bise na sherege. Naho byatukura tukutuku, birahinduka nk'ubwoya bw'intama bwera. Nimwemera mukumvira, muzarya ibyiza byo mu gihugu. Ariko nimwanga mukagoma, inkota izabarya, kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze. Imana yo mu ijuru itugirire neza. Iri jambo ni ijambo Imana yabwiye Yesaya. Hari mu gihe gikomeye, mu gihe Isodomu ndetse n'Igomora ibyaha byari bimaze kuba byinshi cyane, kuko ku murongo wa 9 w'icyo gice haravuga ngo iyaba Uwiteka Nyiringabo atadushigarije igice gitoya cy'abarokotse, igice gitoya cy'abantu barokotse, tuba twarabaye nk'Isodomu tukamera nk'Igomora. Icyo Imana igusaba n'iki gutegeka, irakubwira ngo iyuhagire. Imana yashaka abantu bamaze kwiyuhagira, abantu icyo ni icya mbere bakiboneza, icyo kikaba icya kabiri, kandi bagakuraho ibyaha byo mu mirimo yabo bikava imbere y'Uwiteka. Niba uri kunyumva ukaba uteze amatwi ijambo ry'Imana, icyo Imana igutegeka, iyuhagire kuko umwanda ubaye mwinshi. Iyuhagire mu maso kuko umwanda ubaye mwinshi. Iyuhagire ku maboko kuko umwanda ubaye mwinshi. Iyuhagire mu mutima kuko ubaye mwinshi. Iyuhagire mu mwuka kuko ubaye mwinshi. Imana irashaka kugira ngo abantu bitunganye, abantu biyeze, abantu bihane, abantu bahindukire, abantu bakureho ibyaha biri mu mirimo yabo. Mu mirimo y'abantu hamaze kubamo ibyaha byinshi. Niyo mpamvu Imana ikubwira ngo ihane, ukureho ibyaha kandi wiboneze. Kwiboneza urasabwa kugira icyo wakora kugira ngo utunganire Imana. Urasabwa kugira ngo wongere wisuzume mu byo uvuga, wongere wisuzume mu byo ukora, wongere wisuzume witekerezeho, urebe ese imbere y'Imana Imana irakubona gute? Turabibona yuko abantu bo babona yuko ufite ingeso nziza, abantu babona yuko wowe ukora neza, ariko wowe umutima wawe ni wo mucamanza, kuko Imana irakubwira ngo reba mu mutima wawe. Imana niyo irondora umutima ikawumenya, izi imyicarire yawe n'imihagurukire yawe, izi ibyo wibwira n'ibyo utekereza byose, Imana irabizi. Ariko wowe ubwawe ikongera ikakubwira ngo umva, ongera urebe yuko uri guca imanza zitabera, ongera urebe yuko uri kurenganura abarenganwa, ongera witegereze urebe wisuzume nawe ubwawe, urebe Imana irakubona gute muri kino gihe, muri bino bihe bikomeye, muri bino bihe bigoye, muri bino bihe abantu bari mu rugo, muri bino bihe abantu batari kujya ku rusengero, muri bino bihe bikomeye. Imana irashaka kugira ngo izibane nawe, ariko irashaka kugira ngo ubanze wiyuhagire, wiboneze, ukureho ibyaha byo mu mirimo yawe, nurangiza uburanire imfubyi, ucire abapfakazi imanza za zindi zitabera, za zindi zitagendera ku kuza umuntu, za zindi zitagendera ku bindi, ku marangamutima, ku maronko, aho ngaho hose. Ibyo byose Imana ashaka umuntu uhagaze aho ngaho kugira ngo izibane nawe, kugira ngo izimwiyereke, kugira ngo izimwishurire, kugira ngo ize imwereke yuko ari Imana ikomeye, ari Imana yihesha icyubahiro. Bibiliya ikavuga ngo nimwe noneho nimuze tujye inama. Imana iraguhamagara, irahamagara abagabo n'abagore, irahamagara abakomeye n'aboroheje, kugira ngo bajye inama nayo. Nibamara kujya inama nayo, kugira ngo Imana yo mu ijuru irusheho kubabarira ibyaha byabo, ngo naho byatukura ngo nk'umuhemba birahinduka nka sherege. Imana yiteguye kugukuraho ibyaha, yiteguye kukweza, yiteguye kugutunganya, yiteguye kugira ngo ibyo wavuga Imana ntiyabibabarira, Imana yiteguye kukubabarira. Imana yongeye kugira ngo ikubwire ngo ngwino, zana ubuzima bwawe, zana umubiri wawe, zana aho ngaho wabonaga yuko wowe ubwawe ari mu Egiputa uhagaze aho ngaho. Imana yashaka kukweza, irashaka kubikuraho, kugira ngo ikakubwira ngo niwemera ukumvira. Imana yashaka umuntu wemera muri kino gihe, wemera amakosa ye, wemera yuko ari mubi, wemera kwihana, wemera guca bugufi, wemera kubaturwa, wemera kuko ari mubi imbere y'Imana. Imana ikarangiza ikakubwira ngo niwemera ukumvira, Imana yashaka ko wumvira, uzarya ibyiza byo mu gihugu. Hari umugisha Imana izaguha, hari umugisha Imana iguha nimba uri kubikora, nimba ufashe icyemezo cyo kugira ngo ubikore uyu mwanya, ukaba wemeye iri jambo, ukaba wemeye kurigenderamo, ukaba ushaka kuba muri gice gitoya cy'abantu barokotse, cy'abantu bejejwe, cy'abantu bihannye, cy'abantu bahawe umugisha. Shikatu ya sise faya la tute keto ya sise faya. Ugiye kurya ibyiza byo mu gihugu, ugiye kuryoherwa, ugiye kwambara imbaraga, ugiye kukubona Imana yigaragaza ku buzima bwawe, mu bihe byawe n'Imana ugiye kubona imbaraga zidasanzwe. Imana ubwayo rero shikatu ya sise faya irazana ibyiza byo mu gihugu, ibyiza byo mu miryango, ibyiza rarashikatu ya sisefaya byo mu masezerano la tuteketo ya sisefaya. Imana iraguhereza ibyiza nimba uri kubikora, nimba wisuzumye, nimba ugiye kumvira Imana, nimba ugiye kwiyuhagira, nimba ugiye kwiboneza. Rereshikatu ya sisefaya, akira ibyiza Imana iguhaye, akira umugisha Imana iguhaye. Rereshikatu ya sisefaya, akira gucira. Gukira indwara rereshikatu sisefaya, iyo yananiranye, iyo yananira abaganga rereshikatu sisefaya. Indwara ziragenda iyo umuntu yihannye rereshikatu sisefa. Niyo mpamvu Yesu yavugaga ngo ibyaha byawe urabibabariwe, indwara zikagenda, abadayimoni bagahita bibwiriza bakagenda rereshikatu sisefa, biciye mu kwihana rereshikatu sisefaya. Ibitangaza birakoreka rereshikatu sisefa rarabayasikiya sisefo. Iyo umuntu yihannye, Imana iramwishimira rereshikatu sisefo. Ijambo ryarambwiye ngo nimba Uwiteka twishimira, niki cyatuma ataduhereza igihugu icy'amata n'ubuki, igihugu cy'umunezero, igihugu cy'ibyishimo, igihugu cy'umugisha rereshikatu sisefaya. Imana yashaka kuguhereza iki gihugu, igihugu cy'umunezero, igihugu cy'ibyiza, igihugu cy'umugisha rereshikatu sisefa. Iyo umuntu iyo yihannye rarabayashikatu sisefo, Imana imwagurira imbago. Uyu munsi urashaka ngo Imana ikwagurira imbago, ariko ntushaka kuyumvira, ariko ntushaka kwihana, ariko ntushaka guhindukira, ariko ntushaka kuyibwiza ukuri. Imana irashaka umuntu uyibwiza ukuri, Imana irashaka umuntu uca bugufi, Imana irashaka umuntu utakamba kubw'ibyaha bye, akavuga ngo Mana umbabarire kandi unyeze rereshikatu sisefaya. Imana irahita ikwagurira imbago, Imana irahita iguhereza umugisha rereshikatu sisefa. Imana irahita iza kubana nawe reremo yashikatu sisefaya. Imana irahita iza ibane nawe. Reka mu gihe nk'iki ngiki wongere ukunde Imana, reka mu gihe nk'iki ngiki wongere uhaguruke usabane nayo, reka mu gihe nk'iki ngiki wongere remo yashikatu sisefaya, urenganura abarengana rereshikatu sisefo, hindukanaba ya sisefo, wirenganya abari munsi yawe, wibakandamiza ahubwo barenganure rereshikatu sisefa, kuko ari kuwiteka agutegeka rereshikatu sisefo. Abo ushinzwe bose, abari munsi yawe bose, niwo ukwiriye kubarenganura, niwo ukwiriye kuvugisha ukuri, ukuri kukababatura rereshikatu sisefo, kuko ari Uwiteka Imana rarabaya sakato ya sisefo. Wowe rero rebo ya sisefo, Imana iriteguye. Reka nawe ukore icyo Imana iri kugusaba, reka nawe ukore icyo iri kugutegeka. Imigisha yose mu izina rya Yesu Kristo Uwiteka ibone uko ikuzaho, ibyiza byo mu gihugu ibashe kukuzaho, kuko Uwiteka Imana ari Imana ica urubanza rutabera, ni Imana yawe, uri umwana wayo rereshikatu sisefaya rerebo yasiki ya sisefo. Ni Imana ikuzi kandi ni Imana igusobanukiwe. Nagira ngo nkubwire ngo byuka, haguruka, wambare imbaraga zawe Siyoni we, kuko rebo yasika ya sisefo. Imana irashaka umuntu rereshikatu sisefo rerebo yasakatu sisefo, ihereza ibyiza byo mu gihugu. Ijambo ryakomeje ngo ariko ngo nuzanga, ngo niwanga ukaguma, ngo inkota y'Uwiteka izakurya, inkota y'Uwiteka izakurya rereshikatu sisefo. Indwara zizakuzaho, ibigeragezo bizakuzaho, ibyorezo bizakuzaho, ibyo ari byo byose bizakuzaho rereshikatu sisefo, kuko ari inkota y'Uwiteka izaba yakugezeho, ibyo utakugeragaho bizakugeraho. Niyo mpamvu uyu mwanya ihane rero, wikize kandi ukize n'umuryango wawe, kandi ukize n'igihugu cyawe rereshikatu sisefaya, kuko ari akanwa k'Uwiteka niko kabivuze, ntabwo ari akanwa ka Deni, ni akanwa k'Uwiteka. Umvira Uwiteka uvuganye nawe, umvira Uwiteka uvuganye n'ubuzima bwawe, umvira Uwiteka muri kino gitondo, umvira Uwiteka gutabare, umvira Uwiteka kwiyereke, umvira Uwiteka kwishurire ratuta yasika ya sisefo. Fire. Umvira Uwiteka muri kino gihe, umvira Uwiteka uhaguruke, umvira Uwiteka umukorere. Rereshika tuyasisefa. Umvira Uwiteka agucira inzira kandi akwigaragarize, kuko akanwa k'Uwiteka niko kabivuze. Ntabwo ari akanwa k'abandi bantu, ntabwo ari akanwa k'abakomeye, ntabwo ari akanwa rabayashika tuyasisefo rerebayasisefo, ntabwo ari akanwa k'abandi bantu, ahubwo ni akanwa k'Uwiteka. Niko kavuganye n'ubuzima bwawe, niko kavuganye n'urugo rwawe, niko kavuganye n'abana bawe, niko kavuganye n'akazi kawe, niko kavuganye n'ubuzima bwawe. Rereshika tuyasise faya rereboyasike yasisefo, kuko akanwa k'Uwiteka niko kavuganye nawe. Ngaho umvira Data, umvira Data, ushyire mu bikorwa ibizagutegeka, nawe urabona umugisha Uwiteka Imana yakugeneye. Rereshika tuyasisefo, kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze. Shifararaba, urakoze kuba wumvishije iri jambo. Reka dusenge. Mana, mu izina rya Yesu, nsengeye buri muntu wese wakira ijambo ryawe. Ijambo ryawe ritanga ubuzima, ijambo ryawe ni imbuto, ijambo ryawe, Databuja, rirakubita rigahingura, rifite ubugi imbere n'inyuma, rigera mu mwuka rikamenya hariho, rikamenya mu bugingo hariho, rikagenda rikagabanya umusokororo n'umubiri. Mwami, rikagenda rikagenzura buri mitima, rikagenda rikagenzura buri muntu wese. Rere shikatu ya sisefa. Senge buri muntu wese, Mwami, wumvishije ijambo ryawe. Mwami, reka ahabwe umugisha, reka ahabwe umugisha, reka ahabwe umugisha, reka ahabwe kwagurirwa imbago, reka ahabwe gukira indwara, reka ahabwe, Databuja, mu izina rya Yesu Kristo, muba wishimira uba ugiye guhereza igihugu rero shikatu ya sisefo cy'amata n'ubuki, mu izina rya Yesu. Nawe barimo, urakoze kuko ubikoze. Twese duhabwa umugisha, ari njyewe uvuze iri jambo mpabwa umugisha, hari n'abandi babyumvishije bose bahabwa umugisha. Urakoze kuri Imana ibyumvishije, icyubahiro gikomeze kuba icyawe. Cyangwa kubikoze mu izina rya Data n'iry'Umwana ry'Umwuka Wera, amen.